nitwa Patrice Zeb Ndorindahiro, ikaze mwese ku masomo ya solfège bateguriwe na Balimus. Tugiye no munsi gukorana ku byo bita amadefinition atandukanye umuntu azifashisha kugira ngo yige muzika neza. Utuntu ducya cyane de base tuzagenderaho. Ni byiza cyane ko dutangira tukabisobanurira. Rero tugiye kubanza tudefinise muzika. Ese muzika ni iki? Kodoro ifite inshuti nyinshi cyane, ifite abakunzi benshi cyane, namwe murimo. Muzika ni iki? Iyo ntekereje muzika, iyo nshaka kuba definisa muzika, numva nshaka guhuza ibintu bibiri. Muzika ihuza icyo wakwita insaku cyangwa se sound n'amatwi. Ariko ibihuza ite? Muzika irahanga ndetse ikungira hamwe. Ikungira hamwe sounds cyangwa se son mu buryo bunogeye ndetse bunasobanukiye amatwi. Kuko kumva moto ku muhanda biryoheye amatwi, cyangwa se kumva imodoka, kumva traffic. Ariko amatwi y'umuntu akeneye ko abisobanukirwa kugira ngo ube muzika. Rero nibwo buryo muzika buriya ihuza insaku ndetse n'amatwi ya muntu. Byose muzika ikora ntabwo bizajyana n'amaso. Sense tuzaba dukoresha cyane mu muziki na amatwi yacu. Tugiye ku cyo bita melody n'icyo bita harmony. Kenshi twumvishe melody abantu benshi cyane bafite amadefinition atandukanye ya melody. Hari n'igihe wumva baririmbye bafata amazina melody, vola vola vola, ati n'indirimbo ifite melody nziza. Mais tujye neza kuri definition ya nyayo ya melody. Ubundi ni uruhererekane rw'amanota asohowe n'ijwi rimwe riririmba cyangwa se ricuranga ryonyine. Uri make ijwi rimwe cyangwa se urwunge rw'amajwi aririmba bimwe. Uri make amajwi aririmba cyangwa se acuranga birumvikana bimwe. Ikintu kigaragara cyane muri melody nuko ibintu bizaba birimo biracurangwa cyangwa se bizaba birimo biraririmbwa bizaba ari bimwe. Cyo kintu cyambere kigaragara muri melody. Nkuko maza kumva mu ma audio ari imbere hariya atandukanye, turagenda twerekana indirimbo ari ijwi rimwe rigiranguruye ryonyine, yirangiriye ryonyine, cyangwa se amajwi aririmbira icyarimwe. Naho ubundi dukora ikintu bakwita vuba ati baravuga ntibavuga. Ntabwo ubundi ari injyana y'indirimbo cyangwa se ibindi bintu byose, cyangwa se beat rimwe na rimwe nyarumva bati no ibindi bifite melody nziza cyane. Ati melody ni iyihe? Namubaza kuririmba agatumvisha beat voila. Donc kakantu nakantu kazabafasha kubidefinisa neza. Dufite audio zijyanye n'izi ngero. Urumvikana ijwi rimwe orchestre ryirangirira ryonyine ndetse n'amajwi aririmba icyarimwe. Nk'urugero rukunda kuba ahangaha byumvikana cyane, ijwi ryonyine nka solo mu ndirimbo ya korali, cyangwa se amajwi aririmba bimwe. Tuyo twumva indirimbo za kera za chant grégorien par exemple. Urugero rwiza cyane. Aya example yose turafite ahangaha. Tujye ku cyo bita rero harmony. Ubwo ngubwo amashaka ngo n'ubwumvikane bw'amanota. Ako ni akablage me n'akantu keza cyane twashaka kudefinisa. Duhera ko ako ngako ahangaho noneho ni amajwi atandukanye acurangiwe icyarimwe, ariko arimo aracuranga cyangwa se aririmba ibitandukanye. Muri make niba ari amajwi abiri, ijwi rya mbere ari soprano wenda, ijwi rya kabiri ari alto, bikaririmbira icyarimwe, bizaba baririmba ibintu bitandukanye kuzabyaririmba icyarimwe. Muri make niko wabwita nk'aho ikintu horizontal, nako ari ikintu vertical, melody akaba ari cyo kintu kiri horizontal. Urugero rwiza cyane rwa harmony nk'igiro umuntu yiha kuvuga ati okay ndimo ndacuranga gitari ngiye gucuranga amako. Iyo ngiye gucuranga solo abarimo aracuranga melody. Ariko iyo arimo aracuranga amako cyangwa garata amako
abarimo aracuranga harmony. Baravuga ntibavuga rero ntabwo ari uburyo amanota ababanye neza cyangwa se abantu babanye neza. Mu muziki biratandukanye cyane, hari uvuga ngo korali ngifite harmony atashaka kuvuga ngo korali irimo yaririmbira hamwe, ashaka kuvuga ngo ko baririmba bumvikana. Rero si ubwumvikana, ahubwo ni ubwuzuzanye. Ubwuzuzane. Ingero nazo turazifite, ingero zitandukanye. Dufite audio imwe iraza kuba ihagije kugira ngo mwumve harmony na systeme ya harmony. Tujye ku cyo bita noneho gamme. Wakidefinisa nk'uruhererekane nyine rw'amanota ruzamuka cyangwa se rumanuka. Bishingiye kuri systeme bita actually tonalité. Tonalité se bwo gukabiki. Cyo kwita ko ari urutonde rwemewe kandi rumenyerewe rw'ihererekanya amanota. Muri make hari ukuntu tuba tumenyereye kumva amanota aririmbwa, hari igihe uzumva umuntu ikintu kirimo kirahwigira ukuba nk'urugero numva cyo ntabwo uzumva ari umuzika kubera yuko hari ukuntu amanota akagombye guhererekanya, ariko numva azaba ari hererekanya amanota usanzwe umenyereye. Muri make muri twebwe twese kubera akamenyero twagiye dukurana, hari ukuntu tumenyereye amanota agenda asohoka. Umushinwa azaba amenyere, Umunyarwanda wenda amenyereye bitewe. Zose ni amatonalite atandukanye umuntu azagenda yiga bitandukanye. Urugero rworoshye cyane rwa tonalite imenyerewe cyane kandi yifashishwa cyane mu muzika tuyite tonalite majeure. Baza gusanga tuyimenyereye twese. Iyi constitue n'amanota arindwi igenda yisubiramo birumvikana ko izamuka cyangwa se imanuka. Do re mi fa sol la si do. Tuzamuka. Do si la sol fa mi re do. Tumanuka. Iyo ni tonalite imenyerewe cyane. Hari tonalite mineure, hari n'izindi zitandukanye. Tuzagenda tusiga gake ko tuzagenda tumenya muzika. Iyo ntabwo ari ibintu byikutirwa cyane. Tujye ku cyo bita muhundwanota rero. Mu ndimi z'amahanga bakita portée musicale cyangwa se staff muziki mu cyongereza plutôt. Cyo twatidefinisa nk'imirongo ifite propriété eshatu. First of all ni mirongo itanu kandi ibangikanye mu ndimi z'amahanga ni parallel cyangwa se parallèle, kandi ingana uburebure hagati yayo which means equidistant cyangwa se equidistant. Mirongo itanu ibangikanye kandi ingana uburebure hagati yayo yifashishwa mu kugira ite mu kwandika birumvikana no gusoma cyangwa se kubaririza amanota. Iki amanota rero tutizingiye mu magambo tujye ku gishushanyo, dushushanya nyine uko twabivuze. Mirongo itanu ibangikanye kandi ingana uburebure hagati yayo, rimwe kabiri gatatu kane gatanu. Tukaba tubonye partie musicale yacu. Ndagira ngo buri wese ku rupapuro rwiwe afate crayon na late abigerageze abisubiremo akore nk'imirongo itanu. Ni exercice nziza cyane. Tugiye gusubiranamo ibyo twize no munsi cyangwa se recap.
no munsi twiganye muzika turayisobanura turayidefinisa twiga itandukanyirizo hagati ya melody na harmony twigana hamwe gamme na tonalité ndetse twiga byibanze muhundwa nota mwakoze cyane murakarama naho isomo ritaha